Byakunda. Ese ibyo bintu, iyi ni match ubonye gute? Mbonye Bugesera yitwaye neza, itsinda Rayon Sports. Byapfiriye nko kubareba? Reka tube. Ah, byapfiriye nyine. Avuga ko bimaze iminsi nyine ifite ibibazo, ahanini yaba abakinnyi ndetse n'umutoza. Ubona ko nyine harimo ibibazo, cyane cyane qualité z'abakinnyi. Urabona ko hari bidakirimo ibibazo, urebye yaba ababanzamo n'abasimbura, ubona ko harimo akabazo. Rayon Sports muri leta ikeneye abakinnyi bangahe kugira Rayon Sports muri iyi phase y'itatu? Avuga ko ikeneye abakinnyi batari munsi ya batanu, bane cyangwa batanu beza, ariko kuvuga ngo yaba mu izamu, umuzamu urabona ko aracyari umwana, ukeneye umuzamu wa experience ufatika, ukeneye umukinnyi nimero 6 mwiza, ukeneye undi mu winger mwiza, hanyuma unakeneye navuga nka nimero 10 nyine. Ubwo ariko birumvikana harimo n'ibindi bibazo. Wenda Fall Ngagne azaba yaje, Tambwe yaba yaje. Hano ko haracyarimo ibibazo mu bakinnyi, navuga ko harimo ibibazo mu bakinnyi no gushaka umutoza nyine, of course, ko nacyo birumvikana, n'umutoza nawe navuga ko ari ikibazo. Ubuyobozi buyobowe na Murenzi Abudara bufite amezi 3. Ntago ubona ko Abudara ashobora wenda gushyira ibintu ku murongo, nyuma yiwe hakazaza undi muntu? Kuko abayobozi iyo baje ari bashyashya, buri muyobozi aba ashaka kubaka ibyiwe. Ntabwo ubona ko Murenzi Abudara ahubwo yagakwiye guhabwa uno mwaka wose, akarangizanya na shampiyona, akikorera recrutement, ntakore recrutement ngo ze abasigira abandi? Ntabwo Abdala namushyira kuri pressure ngo mvuge ngo niwe mucunguzi, niwe uje guhita ukemura ibibazo byose bya Rayon Sport aka kanya. Urumva n'inzibacyuho nicyo kintu gikomeye. Gusa nyine nawe nk'umuyobozi uzi leadership, ibyo bibazo nibyo agomba kubanza akidentifia, niba yayoboreye amezi 3 cyangwa azakomeza agasiga uzaza hari icyo amusigiye, cyangwa se nawe why not atakomeza, ko n'umuntu wayoboye Rayon Sport batwaranye nayo igikombe. Navuga ko rero afite akazi katoroshye, yaba ku mutoza, yaba ku bakinnyi. Urabona ko harimo ibibazo cyane cyane mu bakinnyi, qualité z'abakinnyi, ababanzamo, abasimbura. Icyo ngicyo rero agomba kurwana nacyo afatanyije n'abandi, ntabwo ari we gusa, n'aba bose nyine bari muri aya makomisiyo. Icya mbere ni ugushaka umutoza, niyo reality. Ibindi byose twavuga ngo umutoza nawe si we wenyine, n'abakinnyi, abakinnyi batari munsi ya bane cyangwa batanu wakongera amahanga, wenda ubwo ukanategereza kugaruka kwa Fall Ngagne, kwa Tambwe Gloire, kwa Abedi Bigirimana. Navuga ko haracyari akazi nyine kuri Murenzi Abdara, ariko si we wenyine nyine, ntabwo Murenzi ayobora wenyine, n'abandi bareyo bose. Navuga ko rero hari akazi katoroshye kuri Murenzi Abdara n'abo bari kumwe, ariko icya mbere shaka umutoza, shaka abakinnyi, ibyo ngibyo nibyo byihuta. Reka nkushimire, nzagusura tuganire kuko ubona ino shampiyona, ariko wambaye neza. AM Sports. Wagira ngo wambarira kwa Wagwan Fashion kabisa. Ni muri Hope Line. Nshaka kuguhindurira umuntu nkakujyana kwa Wagwan Fashion akajya kwambika. Asante sana. Uri kubikora neza. Asante. Sawa sawa bro. Ujye. Ngo ni wowe wishimye mu bantu bose basohotse hano? Ikiriho rero, ikiriho, Rayon Sport nta bushobozi ifite bwo gukina n'amakipe yo mu cyiciro cya mbere ya hano mu Rwanda. Ubu ngiye gushinga ikipe. Wowe Rujugira? Ndahera ku Kinamba cya Nyabugogo, manuke mu Kiyovu cy'abakene, nambike hirya ku Muhima, manuke hepfo ku Kinamba, nzamuke Kacyiru ave kwa Gaciro, nshaka abana, nkore ikipe, numire Rayon Sport, n'intsinda mpite nsezera ku butoza. Rayon Sport wagira ngo iba yigana ekipe ya APR. Iyo APR yatakaje ku Kimureri itongi igatakaza. Reka ngusubize. Warebye Tour y'isi y'amagare? Warebye Tour y'isi y'amagare? Oya, muvuge neza, bamwita Pogacar. Pogacar, Pogacar aza mu Rwanda ntabwo abantu bari bamuzi. Pogacar abantu bamumenye ku munsi wa nyuma wa Tour y'isi yabereye mu Rwanda. Amakipe za Kiyovu zambanje imbere umwaka ushize, mu myaka nk'itanu ishize, amakipe yangendaga imbere. Iyi Polisi indusha atandatu, turacyari muri phase aller. Polisi cyakoze ishobora kuba iya kane kuko yaragerageje igahembwa mu makipe yitabiriye, ariko Rayon yo Mana y'isi. Ariko Katuganire uremera ko kinyamupira. Ama ekipe yose atari meza kugeza magingo? Atari meza gute? Kuko nawe ushobora uri kurira. Yego. Yewe, ikibazo cyanjye n'abanyamakuru b'i Burayi barabizi. Ejo bari kogeza za Barcelone na za Real na za Arsenal, bavuze ko mu Rwanda ikibazo APR ifite ni kimwe kandi kiri hafi gukemuka. Ni icy'umutoza nk'abandi. Oya, mubyihorere, mwimbasa byinshi n'umutekinisiye. Muri gutahuka nk'abandi ngo abanyikiriyo, ibyo nabivuga iki? Oya, njye nubatse hano mu Bugesera, mfite inzu. Yego. Urumva rero, iyo mba ndi hano, hari ukuntu ndi mu rugo nicaye mbona amanuza amadarapo y'abareyo, ndavuga Rayon ishobora kuba yakinnye, ndaje. Ariko bose imodoka bajemo amadarapo bazingazinze. Hari uwo twari twazanye yambaye jezi ya Rayon Sport, arambwira ati: "Baro n'izi koti dore nari nazanye agakoti ko kwambara gasanzwe," ndakamutisha. Rayon Sport ubonye urayibona ku mwanya wa kangahe ino shampiyona? Ubu noneho iyi ngiyi mbonye hano niyo maze kubona mu gihe gishize. Harya muri shampiyona ubu dufite amakipe 18. 18, ushobora kuba nk'iya 13. Igakurikirana na APR. 13. 11 ni abazungu, ubwo nawe na 14. Iheruka yabaye umwaka ushize yahuje Bugesera na Rayon Sport, batagira ibihe byiza hano mu Bugesera. N'uyu munsi birongeye byisubiyemo. Abudu, mu mutima wawe urumva umeze gute? Mu by'ukuri urakoze cyane kunyibutsa iyi match. Mumfashije gatoya. Iyi match, iyi stade ni stade nazibagirwa mu mateka yanjye. Iyi stade ni match, ni stade nigeze ngiramo umugisha. Iyi stade ikomeje kugorana, ariko nyine ni ahantu biri gupfira nyine. Biragaragara ko Rayon Sport n'ubundi ni Rayon Sport yo kuvugurura, ni Rayon Sport yo kubaka. Rayon Sport na biragaragara ko guhera mu izamu, ku butoza, ku bakinnyi bose, kuri attaque, dukeneye amaraso mashya, dukeneye abakinnyi batanga ikinyuranyo muri Rayon Sport. Ngewe iyi match nicyo kintu byagaragayeho ko urabona ko Feruzi ni umutoza pe wa kabiri koko. Ubu aka kanya mwebwe ikibazo cy'abareyo murabona ari muri coaching ndetse no mu kibuga? Cyane, biragaragara ko iyi match koko nkuko njya mbitangaza, iyi intsinzwi ndayegeka ku mutoza ko afite ubwoba cyane. Feruzi rwose yakagombye kuba yasimbuje kare, hakiri kare. Wabonye ko yashyizemo Fiston, sinzi ikintu amukundira. Ntabwo yego ntabwo Fiston ari we yari yabonye aricyo gisubizo muri zino siporo. Adama yakagombye ejo bundi yakinye neza, nubwo nawe atari kuri rwa rwego rwiwe ngo utwo tuzi nyine Bagayogo wa kera, ariko Bagayogo ino match yagombye kuvanamo mbere mu mwanya wa Fiston. Asumani we yatinze kumushyiramo, byagaragara ko Asumani yagiyemo atanga akazi, wabonye ko yakubise na poteau. Bro, iyi match umuzamu n'umuzamu Yves ntabwo nasoza na Ijambo rimwe ku mu coach wa Bugesera. Kamarade cha kamarade rwose nimba ari umurozi. Gusa nizera Imana ngewe, nuko babivuga ngo kamarade bajya bavuga ngo ni umurozi, ariko ngewe nk'umwemeramana Abdul ntabwo amarozi nyemera, ahubwo twebwe n'imbaraga nkeya muri Rayon Sport nyine. Abakinnyi ntabwo bari ku rwego, abakinnyi bari gukina Rayon Sport ubu ngubu ntabwo bari ku rwego rwayo. Niyo mpamvu ubonye ko Rayon Sport dukeneye ivuguruye, iyunguruye, igiye kutwubakira, ikongeramo amaraso mashya, igashyiramo abakinnyi batanga ikinyuranyo, ko biragaragarira abanyarwanda bose ko Rayon Sport irwaye kuri attaque, mu izamu, médiane, abawinga nyine barakenewe, kuko wabibonye ko twagerageje gukina bitewe n'umwuka mwiza uri muri Rayon Sport. Abakinnyi bakinye neza cyane, ariko résultats zabuze nyine kubera ko bari ku rwego imbaraga, bari ku rwego rwo hasi cyane. Ntabwo par rapport na Bugesera, abonye ko uriya mwataka wabo yatugoye cyane, akaba abashije kuba yadutsinda. Navuga ko n'ubundi same, umwaka ushize Bugesera byagenze gutya, muhita mukurikizaho Gorilla, bigenda uko. Ubu aka kanya match ikurikira Rayon Sport murakurikizaho Gorilla, nayo yagize uruhare mu kubakura ku gikombe. Urakoze cyane. Ni ukuvuga ngo tugiye gukurikizaho Gorilla, ariko nyine nta gucika intege ubu, nta gucika intege. Abakunzi ba siporo nta byacitse, mugaruke kuri stade. Ndababaye cyane rwose ko Haji nyine nawe ni umureyo, birumvikana, ariko nyine ibyo ngibyo wabonye ko yatugoye nawe. Ntabwo ibyo kuvuga ngo Haji ni umureyo, tuzakina nka ekipe. Niyo mpamvu nta gucika intege. Abakunzi ba siporo, muze tube inyuma ya ekipe, dushyiremo imbaraga. Iriya match ya Gorilla nituyitsinda bizaduha courage, n'abakinnyi nibaza nyine tukubaka ekipe. Tugomba kuza, ntabwo turacika intege ku gikombe. Imikino iracyari myinshi cyane, imikino iracyari mibisi. Na Polisi murabizi muri phase aller ikina neza, ikaba iyoboye, igatera ubwoba, ariko phase retour dushobora kuba twabasha kuba twakihagararaho kandi tukaba twabasha gutsinda ikipe zose ya Gorilla. Gorilla yo tuzayitsinda, Gorilla byo tuzayitsinda, ko irabizi ko ni umwana, ni murumuna wacu, ariko mu kibuga iratugora. Ariko ahangaha turababaye cyane, tuzayitura umujinya, akababaro tuvanye hano mu Bugesera. Ntabwo bijya biduhira mu Bugesera. Ariko stade nimba nzayita ngo iki? Reka ngushimire wanya. Hari umwe mu bakunzi ba Rayon Sports bazata umunsi nzatsindira Bugesera hano nzahita mparara nk'icyumweru. Wanya kare twari turi kumwe, icyizere wari ugifite 100%. Uribuka match ya Bugesera ikiri mu cyiciro cya kabiri? Ndabyibuka. Iriya nkoko twica niba riri mu kutugaruka simbizi. Iki kibuga cyaratunaniye, nanjye ubwanjye n'abanyanza ndatuje. Ndabyibuka icyo gihe ikipe yari ikomeye, tumaze gutsinda APR ibitego 4. Harimo ba Cedric, ba Makenzi, ba Buba Somana, ba Jason, ba Gore nyakwigendera. Icyo gihe nabwo yadutsinze 2-1. Hazamo n'ibintu by'inkoko. Icyo gihe inkoko imwe twarayishe, badukubise 2 tumaze kwica inkoko igitego cyacu cya mbere ko twakibonye. No kubangara amateka atazasibangana binasaba ko muzazana indi nkoko mukayiciramo. Oya ahubwo kereka nitufata nubwo Abuduri yavuze ngo tujye twemera Imana, nidufata wo murozi wabo cyangwa tugafata umupfumu wabo, kandi byose n'ubyibuka n'ubu byose bituruka kuri Kamarade. Kamarade aragenda akajya muri Gicumbi, akajya hirya no hino, ariko akagaruka muri ikipe twese tuyimuziho. Umuntu uko kubimenyaho mwana, iki kibuga kimaze kutugora. Noneho njyewe ikintu cya mbere cyambabaje, uyu muvandimwe twari turi kumwe kukigiraho ibihe bibi, ntaje ufite ibyishimo, niba naheruka kubona n'isize irangi ndizera ko ari kera na dribble ya press nagisiga ko bitewe n'amateka yaho naje nizeye. Reka nunganyire Wanyanza, reka Bugesera tuyifate nk'umukeba wacu. Oya iri mu cyiciro giciriritse. Oya ngo waba uyihaye titiri idafite ntabwo ari ngombwa kwingora cyane ko umunsi nanjye nzayifata nzayishima hejuru. Ari ukuntu uretse gatoya nge ndiheraho, hari ukuntu ubona umuntu ukamwanga nta kintu umupfu utaramuremye. Bugesera yifate n'umwanzi wawe, ariko ntabwo ari umukeba kuko ntabwo ikwifuriza amahoro. Ibi niho idukorera, ntabwo wavuga ngo ni byiza cyangwa ibyo, ariko ni ka cyizere, ni akana kazamukiye muri Tigo kihorere, ni akana. Ariko ikintu natwe abavandimwe mbabwiye, niba uzi mu bintu bya mbere bibabaza bishoboka, ya mace yo kurenga hariya, urabona iyo ugeze wowe nabwo Jean Fidele aribwo atuye, ntabwo nakagombye kuzava i Kigali ngo ndenge i Gahanga, sinagombye kwambuka uriya mugezi kuko nta cyiza ndabonera hano. Gusa amahirwe Imana ishimwe niko nta kibazo cyabaye ngo ejo ngo nzagira ikibazo ngo umuntu abyuka ashakisha cyangwa agira gute cyangwa ejo bundi, ariko mu bice byose ubwo bishoboka aha niho nakagombye gushyira inyuma y'ishyamba nkahita i Cyangugu. Sawa, kambashimire dusubire kuri Gorilla. Sawa, murakoze. La Gloire Trading Limited yo ntikwereka inkongoro gusa, ahubwo ikwereka abo yareze. Uzarebaho amakaro yayo yubatse, ubwiza bwaho buzakwereka ikinyuranyo. Ni mu gihe kandi nihagarariye Goodwill yo mu Bushinwa na Somani yo mu Buhinde, ibihangange byahegetse izindi nganda zikishakisha. Inyubako zanyu rero nimuziha agaciro, mwubakisha amakaro ya La Gloire Trading Limited akomeye, adacuya, idahangarwa mu guhangana n'ubukonje, humidité. Muradusanga mu gakiriro ka Gisozi cyangwa munsi yo kwa Rwahama imbere y'ishuri Remera Catholique. La Gloire Trading Limited. Good tiles, good price.